Show hano Rifa TV Show, dukora inkuru zitandukanye, dukora ibiganiro bitandukanye n'abantu bafite udustory. Turabararitse, abantu bafite impano zazimye tugerageza kuzikangura. Hano imbere ya kamera ndabona twakiriye umutumirwa, ndabona ari umukobwa mwiza. Niba aseka, niba adaseka ntumbaze, ni oh araseka, ndabona areba neza, antuka anaseka neza. Ni uko ahita turamwakira rero, reka tumubahe atangira abibwira abakurikiye Rifa TV Show. Tuguhaye ikaze, wiyumve ko uri mu rugo, wisanzure, uduhe ku bintu wadupfunyikiye. Ni karibu. Okay. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Uwamahoro Rebecca, nkaba ntuye muri Kigali. Oh, nishimiye kubana namwe, abafana banjye ni bake na bake, ariko bizagenda biza. Oh, nishimiye kuza kuri Rifa TV Show. Namenye amakuru y'uko muzamura impano z'abazimye, zaba zarazimye. Okay. Gusa nishimiye yuko munyakiriye kandi murakoze, ndizera ko biri bugende neza ku kiganiro turi bugirane. Murakoze. Se Rebecca, biragaragara ko ufite impano pe, impano ni nyinshi. Batubwiye ngo ukina ibintu by'amafilime. Ese role ushobora kuba wakina ukumva igufeelinga ni nk'iyihe? Ese ikintu wumva muri ubu buzima, nubwo biba bigoye, hari igihe bavuga ngo hari ngo inzira ni nyinshi, ariko hari igihe umuntu aba aboneza inzira kubera yuko inzira ari nyinshi, avuga ati iyi nzira ni sawa. Ngaho tanga inama y'inzira umuntu yumva, nk'abantu mungana n'urungano rwawe, ubona rusa nk'aho rwibereye mu bindi, hari abari mu biyobyabwenge, hari abari mu bindi bitandukanye n'inzozi zabo, kandi finalement bakaba bavuga ati reka dukore, ariko imbere ni heza. Wabaha iyihe nama abantu ubona basa nk'abatandukira ese? Okay, murakoze. Mbere na mbere, gukina amafilme ni ibintu nkunda cyane, ndabikunda hahandi. Oh, ni inzozi zanjye kuva kera, ariko ikintu nabwira urubyiruko rugenzi rwanjye ni uko kugenda bishora mu biyobyabwenge, bajya mu mico mibi, ntago ari cyo gisubizo, kandi imbere ni heza nk'urubyiruko. Oh, biba bigoye, yego, gufatisha biba bigoye, cyangwa se kubona inzira kugira ngo ubone amarembo wakinjiramo biba bigoye, ariko umuntu araguma akagerageza. Ya, njyewe naragumye ndagerageza, nabitangiye kera nkajya nandikira aba director cyangwa se iki, ntibansubize, ariko ni ibintu si wamenya nyine byaje kuza gucamo. Hari aho nagiye nkina hamwe na hamwe, ariko urubyiruko narugira inama yo kuva mu byo barimo bagatinyuka. Guys, ntiwitinye, urashoboye. Rubyiruko, urashoboye, nta mpamvu yo kujya mu mico mibi, nta mpamvu rwose, ahubwo tinyuka ugerageze, nawe wabibasha. Rebecca, urakoze cyane, utubwiye inama ugire bagenzi bawe, ni byiza cyane. Hano Rifa TV Show rero hari byinshi tuhigira kandi byazatugirira umumaro. Rifa TV Show ikora ibintu byinshi, ikora photo express, ikora amashoot, ikora ibintu bya online, Irembo, ikora ibintu byinshi cyane. Urubyiruko rukeneye kwihugura, urubyiruko rukeneye kumenya uko ba kamera cyangwa bafotora, ni karibu, amarembo, ibiciro byacu biri hasi cyane, bisa nkaho wisanga kabisa. Ubu rero tugana ku musozo, Rebecca, ugiye gutegura ka gaseke ntugapfunduye, ariko ubutaha nugaruka uzagapfundura wereke impano y'ukuri. Abakurikiye Alpha TV Show, ngaho rero tugana ku musozo, dusezera, ubwo nagahoraho ukazatubwira ikindi gihe. Abafana nibatwandikira muri comment, uzatubwira ati uyu mukobwa arakenewe. Niba hari icyo bazagusova, hari icyo bagufasha, bazandike hasi, kuko urabona ni umukobwa ukiri mutoya ukeneye kuzamuka, ukeneye inama zanyu, akeneye ibitekerezo byanyu. Byaba byiza hamwe no gusenga Imana. Ngaho sezera. Okay, murakoze. Nshimiye abazafata umwanya nk'uyu bagakora subscribe, share and comment, ariko kabatera amatsiko ningaruka bizaterwa namwe. Nimunyereka ko munshyigikiye, nzagaruka mbereke zimwe mu mpano mfite, cyane cyane mu gukina filime. Role yose nayibasha, ariko harimo izo nkunda cyane, izo numva nshoboye cyane, urugero nko kugaragaza amarangamutima. Okay? Ibindi bibatera amatsiko. Abamama, inama zanyu zirakenewe. Ndacyari mutoya, nibwo nkiri kuzamuka. Hari bakuru banjye baba bari muri sinema. Inama zanyu zirakenewe kandi support yanyu irakenewe. Murakoze, tuzasubira. Bye bye.